Yes, mumeze mute aho muherereye hose kugeza ubu ngubu komeje kugenda mumererwa gute? Turi kwa mbere tariki 3 Gashyantare muri uyu mwaka w'ibihumbi 2025, turi saa 3:45 ziburaho umunota umwe mu Rwanda, i Bujumbura mu Burundi ndetse no mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aho muri rero tubahaye ikaze ku Ibendera TV. Birumvikana amakuru yo turayafite menshi udakwiriye gucikanwa rwose. Niba rero wamaze kugera ku Ibendera TV, bitwereke ukora like, abantu 10 bahita bituramo, ubundi duhita dutangira n'amakuru yacu tubafitiye hano, tugomba akubagezaho byanze bikunze aho muherereye hose. Hanyuma rero birumvikana amakuru arahari menshi cyane rwose, ariko ndagira ngo munyereke ko muhari ubundi dutangire. Ese murahari cyangwa abimeze gute? Turababwira yuko turaza kunyura i Goma, tubabwire ko kugeza ubu ngubu batuye cyangwa se abari mu mujyi wa Goma rwose ubuzima bukomeje kugenda buba bwiza cyane, barimo barabyina ay'ibyishimo. Hanyuma kandi turababwira operasiyo zamaze kugenda zibera muri uyu mujyi wa Goma. Hanyuma birumvikana turaza kuberekeza ku rugamba neza. Ubu rwose urugamba akaba arimo kurwanirwa mu misozi ya Bukavu, muri utu duce dutandukanye twegereye Bukavu. Tayari umutwe wa M23 wamaze kugenda uhasesekara, ugenda uhashinga ibirindiro, ndetse turaza no kugaruka kuri ambushi zimwe na zimwe zagiye zikorwa ahagana mu rukerera rw'uyu munsi. Turaza kandi no kubabwira ku makuru atandukanye hari rwose, dore nk'ubu ngubu ibintu byamaze kugenda biba ibindi, aho SADC ikomeje kugenda ishinja u Rwanda kudashobora kwihanganira ibintu bitandukanye. Rero SADC yamaze kugenda ishinja u Rwanda narwo rukaba ruvuga ko rutabyihanganira. Nabyo turaza kubinyuramo, hanyuma turaza no kugenda tubabwira ko abahitanywe n'amasasu i Rubavu ubwo FARDC yaharasaga, imibare ya nyuma yamaze kugenda ishyirwa ahagaragara. Turaza kugaruka kandi kubirebana n'abasirikare ba Tanzania bongeye kugenda baburira ubuzima hariya mu ntambara muri Repubulika Iharanira Demokarasi. Umudamu cyangwa se umubyeyi witwa Samia Suluhu, mw'abantu mwe mudukurikiye hano ku Ibendera TV, ntago rwose ibintu bikomeje kugenda bimugendekera neza. Ingabo ze zirimo kugenda zipfa umusubirizo, zigenda azigirira ibihe bibi hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nabyo turaza kubirebera hamwe, ariko birumvikana n'andi makuru abagenda acaracara aho hose. Hanyuma rero abantu bamaze gukora like ni babiri gusa rwose. Turashaka ko mukora like byibuze abantu 10 bamara gukora like, duhita dutangira aya makuru yacu tugenda tubanyurira mu bice bitandukanye, tugenda tubereka uko ibintu byifashe. Hanyuma rero ubwo birumvikana ni ku Ibendera TV namaze kuhagera, nawe twizere ko wamaze kuhagera. Turababwira kandi ko ari byiza mugende muduha ibitekerezo byanyu, tugende tubyakira. Abamaze kugera muri groupe ya WhatsApp umutwandikiye kuri iyo nimero twabahaye, mwarabibonye ko rwose ari uburyohe tuba tugenda atwiganirira amakuru yo tuyasangira umunota ku munota. Hanyuma rero abantu mudukurikiye kugeza ubu ngubu, ndabasaba ko mwakora like, nibura like zikaba 10 zikanarenga, ubundi tugahita dutangira aya makuru yacu zitare zagera ku 10 rwose. Ubwo ngubwo ntago mwari mwampa courage yuko umuhari, kugira ngo nanjye mpite nanzika aya makuru ngenda anya abashyirira ku meza. Rwose hariya i Goma ibintu bikomeje kugenda bihinduka, ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera rwose. Hanyuma kandi
birumvikana ko ubwo ndi gusuhuza abantu bari mu bice bitandukanye by'u Rwanda, abantu bari mu ntara zitandukanye z'u Rwanda, abantu bari mu turere dutandukanye. Hari abadukurikira benshi cyane bari hariya mu karere ka Bugesera, hari abadukurikira bari mu karere ka Kayonza, inshuti zacu z'Ikayonza, ariko ko udaherutse kutubwira uko ibintu bimeze rwose hano ku Ibendera TV, muba mudukurikiye mwicecekeye. Hari abantu bari mu karere ka Ngororero, hari abantu bari mu karere ka Rubavu, hari abantu bari mu karere ka Musanze. Mwese ndagira ngo ngende mbakubita uko operasiyo zaraye zigenze, uko operasiyo muri iki gitondo zagiye zigenda, byose ndabibafitiye hano. Ariko ndashaka ko mukora like rwose, nkababona mukora like nibura mukagera ku 10, like 10 rwose ngenda nzibona, ubundi mpita ntangira n'aya makuru agenda mbavira imuzini muzingo rwose uko ibintu bikomeje kugenda abimera. M23 yakije ikintu bise umuriro, igukorera ambushi yaguyemo abasirikare benshi ba FARDC hariya rwose ikavumu, ibintu byagiye biba ibindi hariya mu misozi yerekeza Bukavu. Mu kanya gatoya rwose ndabakubita kuri mapu, genda bakubita kuri satellite, ibintu mubyibonera live 5/5, ariko mutari mwakora like rwose ngo mbabone like zabaye 10 ntago turi butangire aya makuru. Niyo mpamvu rero mbasaba mwe mudukurikiye rwose, ndababona ko muri kugenda muzamuka mudukurikiye muri benshi, ndabona ko rwose mwamaze kutwereka ko muri kumwe natwe hano ku Ibendera TV, ariko like zitari zaba 10 ntago rwose turi butangire. Nimutwereka ko muhari, ubundi ibintu byo rwose nze mbibavira muzingo. Hanyuma kandi wowe dukurikiye ushobora no kugenda uduha igitekerezo cyawe rwose. Ndumva turi butangirire igoma ngenda mbabwira cyangwa se mbereka uko kugeza ubu igoma ibintu byifashe, cyangwa se duhere hehe ku rugamba, aho urugamba rukomeje kwambikana rwose. Mugende mutubwira aho duhera, ariko munakora like rwose mbabona like, ndashaka kuzibona rwose zikubita mu 10 duhita adutangira. Nuko nguko ibintu biba byifashe hano ku Ibendera TV. Ngiyewe rwose mba namaze kugenda amagera tayari. M23 nabo bakomeje kugenda bakora ibikorwa by'indashyikirwa, operasiyo zikomeje kugenda ziba nyinshi, bakomeje kugenda batsa umuriro, bakomeje kugenda rwose bakora operasiyo zikomeye cyane, operasiyo rwose zikomeye cyane. M23 ikomeje kugenda yatsa umuriro. Noneho ubu ngubu aho ruzingiye ni hehe? Kugeza ubu ngubu aho ruzingiye hariya mu misozi ya Bukavu rwose, nta gisimbura, nta gisubira, nta rutangira rwose. Bukavu yo irarara mu maboko ya M23. Rwose mukomeze mugenda mutwereka ko muri kumwe natwe, nanjye umusore wanyu ndahari rwose 5/5 kubagezaho aya makuru. Tayari like 10 zamaze kugenda zituramo. Hanyuma ubwo kandi abadukurikiye narabibutsa gukora subscribe ku Ibendera TV. Tayari like 10 zamaze kugenda zituramo, nkomeza no kugenda ambibutsa ariko ko komeza kugenda amukora like, ndababona ko mudukurikiye muri benshi. Tayari rero iyo ibintu bimaze kugenda bigenda gutyo, ubwo nanjye icyo mba nsabwa niki no guhita nanzika ngenda rwose amakuru yo nyabakubita ngenda anyabagezaho 5/5. Yes, kugeza ubu ngubu rero dore uko ibintu byifashe, aho tuvuganira ubu ngubu rwose, dore uko ibintu byifashe, dore uko ibintu bihagaze. Reka mbakubite hariya mu mujyi wa Goma abariho duhera. Unyemerere rwose duhere mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma rero ku mugoroba cyangwa se mu makuru y'ejo
narabibabwiye rwose ko abantu batuye mu mujyi wa Goma bo kugeza ubu n'ibyishimo bidasanzwe, rwose kugeza ubu bari mu mujyi wa Goma bamaze kugenda babona internet bakesha umutwe wa M23. Abari mu mujyi wa Goma nubwo ibintu bitari byagenda neza 100%, ariko amazi baragenda bayabona. Abantu bari mu mujyi wa Goma umuriro mwamaze kugenda mubona, internet ubu ngubu ngo murachatinga rwose ibintu bimeze nabi. Ubwo rero munachatinge mutwandikire ubutumwa no kwibendera TV mutubwire ko murimo guchatinga ana hano mukahagera. Kugeza ubu ngubu abatuye mu mujyi wa Goma rwose ibintu bikomeje kugenda biba sawa cyane. Hanyuma rero muti bimeze gute ku ruhande rero rwa M23 hariya mu mujyi wa Goma? Mbabwire ko mu ijoro ryatambutse M23 yakoze operasiyo ikomeye hariya mu mujyi wa Goma. Uti rero yari operasiyo imeze gute? Yari operasiyo y'iki? Yari operasiyo igambiriye iki? Yari operasiyo igamije iki? M23 ikomeje kugenda ikora za operasiyo zitandukanye nkuko nabibabwiye, mbabwira nti rwose barimo kugenda bakora imikwabo itandukanye hariya mu mujyi wa Goma. Kugeza ubu ngubu hari abasirikare cyangwa se ingabo za FARDC, aba Wazalendo, aba FDLR n'abandi bari bafatanyije n'ingabo za FARDC kurwanya umutwe wa M23, bagiye bavanamo imyenda yabo bakajugunya intwaro, ubundi bakagenda abambara imyenda ya gisivile bakagenda abiyoberanya mu baturage. Kugeza ubu ngubu rero abo bantu barakihishe mu bice bimwe na bimwe, mu nzu zimwe na zimwe hariya mu mujyi wa Goma. Akaba rero kugeza ubu umutwe wa M23 urimo gukora ama operasiyo karundura, ama operasiyo akomeye cyane yo kugenda abagira gute, bagenda abavana abo bantu aho bagiye bihisha, bagenda ababazana hariya kuri stade cyangwa se ku kibuga cy'indege cya Goma, bagenda abababwira bati rwose ni muze mufatanye natwe muharanire uburenganzira bw'abakongomani nkatwe, muze mufatanye natwe ubundi turwanire hamwe. Twarabibabwiye cyakora ko kugeza ubu ngubu hari abakomeje kugenda batabyumva neza, bagenda batabyumva kimwe n'umutwe wa M23. Aba rero M23 rwose ikomeje kugenda ibavana aho bihishe, igenda ibasasanura hirya no hino. Ariko mu nambwire niba amajwi murimo kuyumva neza. Abadukurikiye rwose mbona mukomeje kugenda amutwereka ko muri kumwe natwe, mumbwire niba amajwi ameze neza, mumbwire niba amashusho muri kuyabona neza. Mukanya ndabakubita kuri satellite, urugamba turujyane neza ambagezaho operasiyo zirimo kubera rwose hano ku Ibendera TV. Wahageze ujye wizera yuko amakuru uyafite mu biganza byawe. Hanyuma rero mugene munaduha ibitekerezo rwose, mutubwire niba muri kutwumva neza, niba rwose amashusho muri kuyabona neza. Hanyuma rero dukomeza nuko ibintu biba byifashe. Narababwiye ko rwose mbere yo kugira ngo twinjire mu makuru atandukanye tuba tugomba kureba uko igoma ibintu byifashe. Umujyi wamaze kugenda ufatwa na M23 bagenda abawushyira mu maboko yabo. Mu makuru yo muri iki gitondo rero aravuga yuko iri joro rwose habaye izindi operasiyo zakozwe na M23, igenda isaka urugo ku rundi, igenda ireba ko nta ba FARDC nta ba Wazalendo bamaze kugenda bihisha hamwe na abaturage cyangwa se bihisha mu bice bitandukanye muri uyu mujyi wa Goma. Kugeza ubu rwose amakuru dufite aratubwira ko hakomeje kugenda hafatwa abantu biyoberanyije, no kuvuga abo ba FARDC n'aba Wazalendo biyoberanyije rwose, bagenda biyoberanya mu baturage, bakagenda abinjira mu bandi baturage hano muri uyu mujyi wa Goma. Kugeza ubu ngubu rero abafashwe barimo kugenda basangishwa abandi, bagenda basangishwa aba FARDC n'aba Wazalendo bamaze kugenda bafatwa amatekwa cyangwa se
bagwa muri ambushi, M23 igenda ibafata ibashyira hamwe ibigisha rwose, ikomeza kugenda ibaha amabwiriza, igenda ibabwira iti muze mufatanye natwe tubohoze igihugu cyacu, duharanire iterambere n'uburenganzira bwa bene gihugu bacu ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma rero nshuti bakunzi bacu mudukurikiye, munyemerere noneho twerekeze ku rugamba, cyangwa tubanze tubanyuriremo muri amwe mu makuru abagenda acicikana aho hose, dore ko nayo aba ari menshi. Hanyuma rero kugeza ubu ngubu munyemerere mbabwire ko SADC yongeye ikazana ibibazo. SADC rwose yazanye ibintu by'ibibazo kugeza ubu ngubu tubabwira. SADC rwose yamaze kugenda izana ibindi bibazo. Kugeza ubu ngubu hari ibintu SADC irimo kugenda ishinja u Rwanda narwo rukaba ruvuga ko rwose rudashobora kugenda rubyihanganira. Nshuti bakunzi bacu, ariko mbere yo kugira ngo twinjire muri iyi nkuru, munyemerere ingende mbaha updates mbabwira yuko kugeza ubu ngubu imirwano ikomeje kugenda imera nabi cyane. Imirwano ikomeje kugenda imera nabi cyane hariya mu misozi ya Bukavu. Mu kanya rwose ndabinjizayo hariya kuri satellite, ngende mbakubiteyo rwose mbereke uko ibintu byifashe hariya muri iriya misozi yinjira muri Bukavu. M23 yaraye igose ikibuga cy'indege bamwe bita icya Kavumu, abandi bakacyita ikibuga cy'indege cya Bukavu. M23 yaraye ihagose. Mu gitondo abasirikare ba FARDC na Wazalendo babyukaga bameze nk'abatazi iyo bajya, bagenda bagwa muri ambushi ya M23. M23 igenda ibacakira ibafata neza 5 kuri 5, abandi igenda ibamishaho urufaya rw'amasasu, bose bagenda barangirira aho ngaho. Byose ndabifite rwose hano ku Ibendera TV. Ariko gatoya mbere yo kwinjira muri iyi nkuru, ugomba ngenda ambaha updates, ngenda babwira uko kugeza ubu ngubu ibintu byifashe, ngenda mabwira aho ibintu bigeze ubu ngubu. Mbere yo kwinjira muri iyi nkuru, reka tubanze turebere hamwe ibibazo SADC yamaze kugenda kandi nayo izana ku Rwanda. Kugeza ubu ngubu Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda yitwa Olivier Nduhungirehe yavuze ko hari ibintu byatangajwe n'umuryango w'ubukungu n'iterambere ry'ibihugu bya Afurika y'Amajyepfo SADC u Rwanda rudashobora kwihanganira, u Rwanda rudashobora kurenzaho amaso, aho leta y'u Rwanda ivuga ko uwo muryango ukomeje gushinja ingabo z'u Rwanda kuba ziri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Leta y'u Rwanda ikaba ivuga yuko rwose ibi bintu itabyihanganira, igenda ivuga yuko ari ibibazo byamaze kugenda abizanwa na SADC ku Rwanda. Ibi ngibi Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Nduhungirehe yabigarutseho mu kiganiro yamaze kugenda atanga muri iki gitondo, aho yavuze cyangwa se akitsa ku bintu byatangajwe na SADC mu nama idasanzwe iheruka guhuza abakuru b'ibihugu biyigize. Akaba ari inama yabaye kuwa 31 Mutarama muri uyu mwaka w'2025, aho rwose Olivier Nduhungirehe avuga ati ibi bintu byatangajwe na SADC ni ibibazo mu bindi, ni ibibazo SADC ikomeje kugenda izana ku Rwanda. Olivier Nduhungirehe avuga ati rwose ibi ngibi intago leta y'u Rwanda yabyihanganira kuko ni ibibazo mu bindi. Inama yakiriye raporo y'ibibazo by'umutekano muke byubuye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyi nimwe mu myanzuro y'iyi nama ya SADC yabaye ku itariki 31 Mutarama muri uyu mwaka. Iyi raporo rero yanemerejwemo amakuru ateye impungenge by'umutwe wa M23 ngo n'igisirikare cy'u Rwanda RDF byagabwe ngo ku ngabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo,
ku ngabo za SADC ziri mu butumwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zizwi nka SAMIDRC, ndetse ngo n'abaturage mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyaruguru. Iyi rero akaba ari raporo yamaze kugenda isohorwa n'iyi nama ya SADC, inama tubabwira ko yabaye kuwa 31 Mutarama muri uyu mwaka w'2025. Iyi raporo imeze gutya kandi ivuga gutya rero, ikimara kujya ahagaragara rwose byabaye nk'ikibazo gikomeye cyane, byabaye nk'ubushotoranyi, ndetse biba ibibazo mu bindi rwose iyi SADC yazanye ku Rwanda. Minisitiri Nduhungirehe rero avuga ko ibyo SADC yashinje ingabo z'u Rwanda ari ibintu bidashobora kwihanganirwa, na cyane ko bije bikurikira ibimaze iminsi bitangazwa na leta ya Afurika y'Epfo, nayo ishinja u Rwanda ibinyoma n'ibindi bibazo byinshi bitandukanye. Olivier Nduhungirehe agira ati uretse ko muri iriya nama ya SADC hari ibintu bavuze bidashobora kwihanganirwa n'u Rwanda by'ibinyoma byambaye ubusa, byo kuvuga ko ngo RDF iri muri Kongo ngo ikaba ariyo yishe abaturage b'abasivile. Rwose Olivier Nduhungirehe avuga ati ibi bintu ni ibinyoma, ntago twe nk'u Rwanda twabyihanganira. Minisitiri Nduhungirehe avuga ko ibyo binyoma bitakwihanganirwa, bikaba bije byiyongera ku bibazo byari bimaze iminsi hagati ya Afurika y'Epfo n'u Rwanda. Olivier Nduhungirehe agira ati rwose byatewe na bamwe mu bayobozi bo muri icyo gihugu, ni ukuvuga igihugu cya Afurika y'Epfo, ndetse kandi iyi raporo ya SADC ikaba yamaze guterwa utwatsi na leta y'u Rwanda. Leta y'u Rwanda ikaba igira iti mbere na mbere nyirabayazana w'iki kibazo ni bari abayobozi ba Afurika y'Epfo, cyane cyane Minisitiri w'Ingabo Perezida Ramaphosa na Perezida Kagame bagiranye ibiganiro bibiri mu cyumweru gishize, kuwa mbere no kuwa gatatu. Ibyo biganiro byagenze neza. Mu kiganiro cya mbere banaganiriye ku kuntu iyi ntambara yarangira, nta gushinjanya kwari kurimo, baganiriye neza mu mwuka mwiza, bumvikana ko hariya hakeneye agahenge, icyo nicyo cya mbere bemeranyijwe. Olivier Nduhungirehe kandi yemera ko icya kabiri bemeranyije ari uko hakenewe ibiganiro hagati ya guverinoma ya Kongo na M23, kandi ko na Perezida Ramaphosa yemeye ko agiye gukora ibishoboka byose akabwira Tshisekedi ko agomba kuganira na M23. Icyo kikaba ari ikiganiro bagiranye mbere. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda kandi yavuze ko ikiganiro cya kabiri aba bakuru b'ibihugu byombi bagiranye kuwa gatatu, no kuvuga Perezida Ramaphosa wa Afurika y'Epfo na Perezida Kagame w'u Rwanda, baganiriye ku birebana n'uko abasirikare ba Afurika y'Epfo baherutse gupfa abishwe n'abasirikare ba FARDC. Ati ni Perezida Ramaphosa ubwe wabibwiye Perezida Kagame. Minisitiri Nduhungirehe yongeraho agira ati icya kabiri bavuganye nuko Perezida Ramaphosa yasabye Perezida Kagame ko yamusabira M23 ko ingabo ziri hariya muri SAMIDRC zabona amazi, ni ukuvuga ingabo za Afurika y'Epfo, zikabona amashanyarazi n'ibyo kurya. Ibyo bintu biraba. Ikiganiro aba perezida bombi barakigirana. Minisitiri Nduhungirehe akagira ati ibyo rero ni ibiganiro by'abakuru b'ibihugu byo bombi baganiriye bitagomba kujya hanze. Minisitiri Nduhungirehe akagaruka avuga ati rero ibyo SADC yamaze kugenda ishyira ahagaragara rwose ni ibintu bitakwihanganirwa ndetse bitarebererwa. Aha Minisitiri Nduhungirehe yavuze ko ibinyoma batangaje birimo kuba bavuga ko ingabo zabo zajyanywe no kugarura amahoro, kandi mu by'ukuri ariko ko atari ko bimeze, ahubwo
zaragiye kurwana. Minisitiri Nduhungirehe agenda anyomoza rwose ibijyanye n'uko izi ngabo za SADC byavuzwe ko zagiye kugarura amahoro ahubwo zaragiye zigamije kugira gute kurwana. Aha Nduhungirehe akomeza agira ati rwose nabasubije ku rubuga rwa X no kuvuga kuri Twitter mvuga ko biriya bintu Minisitiri w'ingabo ya Afurika y'Epfo yavuze atari byo, ko nta gasopo yabaye, ko abasirikare ba Sami DRC atari abashinzwe kugarura amahoro ahubwo ko ari abasirikare baje kurwanirira Tshisekedi n'ingabo ze. Akaba rero ari ibintu rwose gukomeza SADC badushinja ibintu bitari byo rwose nk'u Rwanda tutabyihanganira. Leta y'u Rwanda ikaba yakomeje ivuga ko ibi bintu ari ugukoza agati mu ntozi, ivuga ko rwose Leta y'u Rwanda itazigera niri na rimwe ibyihanganira ibi bintu bikomeje kugenda abitangazwaho, ivuga ko rwose ari ibinyoma byambaye ubusa. Ingibi rero ibyamaze kugenda abitangazwa na Leta y'u Rwanda, hanyuma abadukurikiye babwire ko rwose gahunda no kwerekeza he ku rugamba. Kugeza ubu tuvugana M23 yamaze kugenda rwose yatsa umuriro hariya mu misozi ya Bukavu, ibintu byakomeje kugenda bifata indi ntera. Ingabo za Tanzania zo rwose zikomeje kugenda zipfa umusubirizo hariya mu rugamba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turabigarukaho, ariko nshuti bakunzi mudukurikiye mbibutsa gukora like ndetse mbibutsa no gukora subscribe, hanyuma bashaka kwinjira muri groupe yacu ya WhatsApp muratwandikira kuri iyi nimero nakomeje kugenda mbaha, hanyuma kandi mukomeze munaduha ibitekerezo byanyu hano rwose mbibone gatoya. Ariko munyemerere mbanze ntumike cyangwa se mfateho akaruhuko gatoya, hanyuma ubundi nze rwose twikoza hehe ku rugamba hariya 5-5. Ubu ngubu niho rugize gute, niho ruzingiye inshuti bakunzi bacu mudukurikiye. Reka rwose twikoze hariya ku rugamba, munyemerere nzane satelite yacu. Satelite iba ihabaye, ariko mukomeze munagenda mutwandikira, mugenda mutugezaho ibitekerezo bitandukanye. Niba hari n'ikibazo ufite rwose utwandikira hano. Ndamubona Hitimana Jean Bosco wamaze kugenda utubwira ko uri kumwe natwe. Hanyuma rero munyemerere njyewe nta gutwara umwanya rwose, nyuma y'akaruhuko gatoya imirambararo n'imiramburo tubirambike hariya ku rugamba. Abantu mwe ubu ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera. Yes, nizere ko rero muhari 5-5 twinjira hehe tari mu rugamba tugenda atuhagera neza. Mu rugamba rwose tugenda atuhagera neza, ngira ngo abadukurikiye kuri satelite murabibona neza ko rwose twamaze kugera hehe ku rugamba. Mubanza ariko mutwereke ko rwose muhari ibibazo byanyu, ubwo turaza kugenda tubyakira rwose ngira ngo abadukurikiye murabireba. Ngiyi satelite twamaze kugenda atuyigeramo rwose. Ngaba abadukurikiye ngaho umutwaye M23 urimo kugenda werekeza kugeza ubu ngubu ngaha mu mujyi wa Bukavu. Naha ngaha rwose M23 ikomeje kugira gute kugenda yerekeza. Muti rero kugeza ubu ngubu byifashe gute? Kugeza ubu ngubu rwose uko ibintu bimeze, umujyi wa M23 umutwaye M23 urimo kugenda werekeza aha ngaha muri Bukavu.
ndetse kugeza ubu tubabwira imirwano ikaba iri kubera mu misozi ikikije ahangaha i Bukavu. Uti rero urugamba kugeza ubu tuvugana rurimo kubera hehe? Urugamba rurimo kubera muri ibi bice bya Kabare, muri ibi bice bya Kabare rwose kugeza ubu ngubu tuvugana niho urugamba rurimo kubera. Urugamba kandi ruri kubera muri ibi bice bya Kidumbi, ngira ngo murahareba. Urugamba kandi rurimo kubera hehe? Ahangaha muri aka gace kitwa Bigobe, ni muri operasiyo rwose M23 baba bakoze bagenda berekeza hehe kugira ngo basire cyangwa se bizere neza ko bagomba kwinjira muri uyu mujyi wa Goma nta bibazo nibi na bikeya bafite. Ku mugoroba rero twababwiraga ko imirwano irimo kubera hehe muri ibi bice. Twabibabwiraga ko rwose kugeza ubu ngubu ku mugoroba imirwano yo yari irimo kubera muri Kavumu. Uvuye muri Kavumu ngira ngo muragenda amubireba rwose. Ahangaha niho ku munsi w'ejo twababwiraga yuko urugamba rusibaniye. Urabona uvuye ahangaha muri Kavumu umanuka werekeza muri Kidumbi, umanuka kandi werekeza ahangaha muri Birava, ugenda umanuka neza cyane werekeza hehe muri ibi bice byegeranye n'iki, byegeranye n'uyu mujyi wa Bukavu, kugira ngo rero uyu mujyi ubashe gufatwa neza. M23 ikaba yagiye ikora ama operasiyo atandukanye muri ibi bice bya Rugendo, muri ibi bice bya Birava, kugira ngo yizere neza ko operasiyo ziri yigendekere neza cyane. Nuko yamaze kugenda ikora operasiyo zikikije uyu mujyi wa Bukavu. Uyu mujyi wa Bukavu no kuvuga ngo iyi misozi iri impande n'impande, usibye ahangaha kuko murahareba ahangaha ni mu Rwanda, nahitwa aha ni muri Rusizi na Kamembe, ngira ngo ahangaha murahareba, hanyuma ahangaha ni mu Burundi. Abadukurikiye kuri satellite rwose murabibona ko umujyi wa Bukavu dore nguyu wose. Uyu mujyi wa Bukavu rero harimo icyo bise Place de l'Independance. Ibi bikaba ari ibintu mukanya ngiye kugenda ambasobanurira neza, ambasobanurira ubundi ngo ni kuki uyu mujyi wa Bukavu rwose M23 igomba kuba yawubohoza abyanze bikunze. Reka ariko mbere yo kugera kuri uyu mujyi mbanze mbabwire ahantu operasiyo zaramutse zibyukira, ndetse ngende nababwirana ambushi zagiye zigwamo abasirikare batandukanye. Ngira ngo abadukurikiye murareba iyi misozi yose iri hano ikikije uyu mujyi wa Bukavu. Muri iki gitondo rero rwose imirwano yabyutse ibera ahitwa Kidumbi na Kanjenje, bamanuka bagenda berekeza he? Aha Kabare rwose ngira ngo abadukurikiye muragenda amuhabona. Ariko mbere yo kugera ahangaha reka mbanze mbibutse cyase mbanze mbagezeho ibintu byaraye bibereye aha muri Kavumu. Rwose muri Kavumu twarababwiye ko rwose ejo rwiriwe urugamba ariho rwasibaniye. Muri Kavumu rero muti ibintu byaraye bigenze gute? M23 yagize gutya nijoro, iramanuka iragenda yikorera ikintu bise ambushi na operasiyo zikomeye cyane, iragenda yigotera iki kibuga cy'indege cya Bukavu. Bamwe bakita ikibuga cy'indege cya Bukavu, abandi bakakita ikibuga cy'indege cya Kavumu, ariko biterwa nuko wowe ubyumva. Iki kibuga cy'indege rero cya Bukavu byari biri ngombwa, ngira ngo rwose munyemerere emanuke nkibazanire neza 5x5 rwose ingenda ankizuminga, ngira ngo murakibona abadukurikiye murimo kugenda mukibona rwose. Dore ngiki rwose ikibuga cy'indege cya Bukavu bamwe bita icya Kavumu. Dore nguyu muhanda ucyerekezaho rwose, nguyu muhanda murawubona ugenda ucyerekezaho. Iki kibuga cy'indege rero bamwe bita icya Bukavu, abandi bakakita icya Kavumu. Niho nimugoroba haraye habereye ibintu bikomeye cyane.
aha rero muti habereye ibintu bikomeye cyane gute? M23 yagize gutya iragenda yigotera iki kibuga cy'indege, irahagota hose n'intwaro zikomeye cyane, irahagota iragenda irahafigiza abasinepa bayo, iragenda ibashyira muri operasiyo zitandukanye, bose bagenda bafata ibirindiro. Nibwo rero ewana ingabo za FARDC zahirahiye mu rukerera, yaba izagiye kuvoma amazi ntumbaze ngo nayiki nayo gukoresha iki, harimo rwose n'abasirikare ba Tanzania, harimo n'abawazarendo, bagenda rwose bakubitwa urufaya, M23 igenda ikora icyo nakwita kubarangiza, kubera yuko rwose aha hantu M23 yari yamaze kugenda ihashyira mu birindiro byayo. Rwose murabona ko aha hose hari hamaze kugenda hagotwa, ngira ngo murazibona indege rwose uburyo ziba zimeze gute, ziba zimeze kuri iki kibuga. Ngira ngo kugeza ubu ngubu tuvugana umutekano w'iki kibuga uri mu biganza bya M23, nta ndege ishobora kuba yaguruka. Izi zose ziri hano rwose umutekano wazo uri hehe? Uri mu biganza bya M23, kubera ko yamaze kugenda igota iki kibuga cyose. Kugeza ubu ngubu rero ingabo za FARDC zikaba zikomeje kugenda zigira ibibazo bikomeye cyane. Ngira ngo murahabona rwose aho indege ziba zikomeje kugenda ziparikwa, izindi aho zihagurukira, byose ngira ngo murimo kugenda mubireba kuri satellite tuba twabazaniye hano. Rwose muri iki gitondo operasiyo rero zo zabereye ahangaha ntago zagoranye cyane, kubera ko M23 yari yamaze kugira gute kugenda igota iki kibuga cy'indege, rwose igenda yasira ko umutekano wacyo umeze neza. Ngira ngo abadukurikiye mugenda mubireba neza rwose, hafi y'iki kibuga cy'indege hari nicyo nakwita ibirindiro bya MONUSCO. Hafi y'iki kibuga cy'indege hari ibirindiro bya MONUSCO rwose, nayo ikomeje kugenda ibaha ngaha, ariko M23 igenda ibabwira iti mwebwe MONUSCO muribeshya mufata intwaro mu Rwanda, natwe muraza guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Twebwe icyo tubabwira nuko turi abanyekongo kandi duharanira uburenganzira bw'abanyekongo bagenzi bacu. Mwebwe rero muve mu nzira rwose, hatagira uwitambika mu maso yacu akagenda abona ibibazo. Ngira ngo rero murabireba abadukurikiye, iri ngiri mureba ni ishyamba. Ngira ngo iri ni ishyamba mureba ngaho M23 iba igiye ifite ibirindiro byayo. Ngaho abasinepa ba M23 babibereye hano rwose, bagenda bari furani hano. Abandi murahareba irindi shyamba hano hakuno, naho niho abasinepa babibereye. Abasinepa ba M23 imbunda karahabutaka ngaha aho babibereye. Hanyuma rero operasiyo ikagira gute? Muri iki gitondo ikaba yagiye ikomereza muri ibi bice, noneho ngira ngo abadukurikiye murimo mugenda mubireba hafi ahangaha muri za NCT Kashusha. Rwose muri iki gitondo nahangaha ibintu byagiye noneho bikomereza. M23 bagenda bakomeza muri yinda, bagenda bakomeza muri iyi nzira, bagenda bimanukira rwose. Gahunda ni hehe? Ni ukwerekeza Bukavu mu mujyi, kandi kugeza ubu ngubu tubabwira ko rwose nta gisibya M23 mu masaha makeya iraba yamaze kugenda igera mu mujyi wa Bukavu, kubera ko rwose iyi misozi mureba ahangaha Kajeje, Ikidumbi, Kabare, M23 tayari yamaze kugenda ihagera. Ngira ngo abadukurikiye murareba n'ahangaha hitwa Kabare, sinzi niba ari, ngira ngo yenda ashobora kuba aha uru ni urusengero. Ahangaha rwose muri ibi bice ngira ngo murahareba ishyamba, dore ngaya amashyamba agiye ari muri iyi misozi. Aya mashyamba ari muri iyi misozi rero kugeza ubu ngubu operasiyo niho zirimo kugenda zibera. Operasiyo zirimo kugenda zibera muri utu dushyamba turi muri iyi misozi muba mugenda mureba. Aha murahabona ni muri centre commerciale Chirunga, muragenda muhareba rwose. Ahangaha niho kugeza ubu ngubu rugize gute
niho rwambikanye. intare za Sarambwe ni ahangaha zirimo kugenda zitwikira zakiriza imiriro zerekeza hehe? Ahangaha rwose mu mujyi wa Bukavu. Nta gisibya rwose mbabwire ko kugeza ubu ngubu urugamba rwamaze kugenda rwambikana. Kugeza ubu ngubu tuvugana imiriro imeze nabi. Kugeza ubu ngubu tuvugana umutwaye M23 wakije icyo bita umuriro. FARDC na Wazalendo bamerewe nabi kugeza ubu tuvugana. Rwose mw'abantu mwe mudukurikiye hano ku Ibendera TV, ngira ngo mbabwire ko rwose ibintu birimo kubera hano Bukavu ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bitoroshye. M23 yakamejeje, yasarishije rwose iti uyu mujyi ngomba kugenda nkufata. Reka rero noneho tugaruke ku mpamvu nyamukuru umutwaye M23 urimo kugenda utagetinga uyu mujyi wa Bukavu. Rwose ngira ngo abantu mudukurikiye murakomeza kugenda mubibona, M23 ikomeje kugenda itagatinga uyu mujyi wa Bukavu kubera impamvu zikomeye. Abadukurikiye rwose mukomeze mugenda amuduha ibitekerezo byanyu, habaye hari icyo wifuza kutubaza, hari icyo wifuza kutubwira, hari icyo wifuza kudusaba, ushaka kutubaza uburyo wakwinjira muri groupe yacu ya WhatsApp, byose mugende mubitubwira rwose, mugende muduha ibitekerezo byanyu. Ubundi ngewe ndakomeza akuza ngenda ambinyuzamo amaso mu kanya gatoya rwose mbere yo kubaha iyi miramburo y'urugamba. Abadukurikiye, nguyu umujyi wa Goma murawureba neza cyane rwose. Nguyu ngira ngo abadukurikiye mwamaze kugenda amubona. Hafi y'uyu mujyi wa Goma ngira ngo murahareba ikiswe Commune Kadutu. Hari Eglise Church of God, ngira ngo n'urusengero narwo muragenda murureba. Impamvu rero yo kubohoza uyu mujyi wa Bukavu ni yihe? Murahabona agashyamba gatoya hano, ngira ngo rwose abadukurikiye murakareba agashyamba kari hano bakita Terre de Foot ITFM, ngira ngo murakareba ahangaha ITFM Bukavu. Naka gace kegeranye kandi na Nkafu Wesha. Aka gace rero biravugwa ko kugeza ubu ngubu rwose hari ibirindiro by'abasirikare bakomeye biki ba FARDC, abantu b'abasirikare bakomeye muri FARDC rwose bivugwa ko ngo baba bagize gute, baba bafite ibirindiro byabo muri aka gace. Umutwe wa M23 rero ukaba uvuga yuko ugomba byanze bikunze kubohoza aka gace ku mpamvu ebyiri kandi zikomeye. Muti rero impamvu ya mbere ni iyihe? Abadukurikiye murabona ko aka gace cyangwa se uyu mujyi wa Bukavu ari wo urimo agace kitwa Place de l'Independance Kabumba. M23 rero irashaka iki? Irashaka kubohoza aka gace ka Independance kakaza hehe? Mu myanya y'intoki iza M23. Ikindi kandi murabona ko ahangaha hari Université Catholique de Bukavu. Iyi ngiyi nayo rwose M23 irashaka yuko nyuma yo kubohoza uyu mujyi ibi bikorwa byose biri hano bigomba kugira gute, kujya mu maboko ya M23. Ikindi kintu kandi uyu mujyi wa Bukavu urakize cyane. Aha muri uyu mujyi hari ikintu bise ubucuruzi bukomeye cyane. Muri uyu mujyi wa Bukavu hari ibikorwa bitandukanye cyane. M23 rero ikaba ivuga yuko rwose igomba kugira gute, kubohoza uyu mujyi kugira ngo abantu batuye muri uyu mujyi nabo bagende bagira gute, bagende bagira umutekano usesuye nk'uko abo mu mujyi wa Goma kugeza ubu ngubu barimo kubyinira ku rukoma, nyuma yuko bakomeje kugenda rwose bishimana na M23, bagenda bishimira ibyo M23 ikomeje kugenda ibagezaho.
kugeza ubu rero muribaza muti noneho ibintu bigomba korohera uyu mutwe wa M23 kugira ngo ibe yakwinjira muri uyu mujyi iwubohoze. Reka nabyo mbibavire imuzi n'umuzingo. Murabona uyu mujyi wa Bukavu dore nguyu uko ushushanyije, ngira ngo abadukurikiye rwose murawureba. Kugera muri uyu mujyi wa Bukavu rero birasaba iki? Birasaba operasiyo, kandi operasiyo zimeze gute? Zirimo ubwenge bwinshi n'ubuhanga bukomeye cyane, kandi ibyo ngibyo M23 ikaba yamaze kugenda igira gute, igenda ibitangira. Urugamba rurimo kugenda rumanukira hehe? Rumanukira muri iyi misozi, rugenda rumanukira hehe none? Muri iyi misozi iri hano kuri Defi Evangelique. Ngira ngo abadukurikiye rwose murimo mugenda amureba utu dushyamba. Ahangaha rero niho M23 irimo kugenda ikorera amaoperasiyo, igenda imanuka rwose, igenda imanuka, igenda imisha ikintu cy'urusasu, ikagira gute, igahita target yayo ari kwinjirira hehe? Muri uyu mujyi wa Bukavu. Amakuru dufite kandi aravuga yuko kugeza ubu ngubu ingabo za M23 zimaze kuba azasesekara hehe? Muri aka gace, ngira ngo aka gace ka Kabare murimo kugenda mukareba rwose, ngira ngo muragenda mubikurikira neza cyane. Amakuru dufite aratubwira yuko ubu ngubu tuvugana ingabo za M23 zakomeje kugenda azirwana kuva mu rukerera rwo kuri uyu munsi, rwose zamaze kugenda ziba tayari hehe? Muri aka gace ka Kabare. Ubireba neza rero icyo bisaba niki? Wamaze kwinjira neza ahangaha Kabare, wamaze kumanuka ukagenda ukagera ahantu bita Bugobe, ahangaha hose hano inyuma za Institut Kamore, za CS Sibungu, za Centre Hydraulique, za Hôpital General Mukongora, ibi bice byose M23 yagize gute, yamaze kubishyira mu maboko yabo. N'aka gace kitwa Kadumbi, ngira ngo ibyo ni ibintu byoroshye cyane guhita bagira gute, guhita binjira hano muri Kabare, babanza babohora iki? Aka gace kitwa Place de l'Independance cyangwa se Place of Independence. Aka gace rwose M23 ikaba igashaka cyane, rwose igashaka cyane, imanuka igenda inyura hehe? Izabagira, igaruka imanuka yegera aho bita Murambura, imanuka yigerera aho bita Buviriza. Ngira ngo murahareba rwose ahangaha Buviriza naho rwose M23 irahashaka cyane, kubera ko ahangaha bivugwa ko hari ubutunzi bukomeye. Murabibona hegeranye n'ikiyaga cya Kivu, rwose ubucuruzi n'ibikorwa bikorerwa ahangaha rwose M23 ikasira ko ibikorerwa muri uyu mujyi byose yamaze kugenda ibigira gute, ibishyira hehe? Mu maboko yabo. Ngira ngo abadukurikiye murireba rwose uyu mujyi uri ahangaha rwose M23 irawushaka cyane, irawushaka cyane. Aha hantu rwose irahashaka, byanze bikunze igomba kuhabona kugira ngo ikomeze inagera muri uyu mujyi. Ngira ngo nawo murawureba abadukurikiye. Iyi ni imihanda, izi ni za kaburimbo, izi nanone ni za kaburimbo. Hanyuma utuyira tuba tudafite kaburimbo natwo mugenda mutubona nk'aka ngaka. Murabona rwose ko ari imihanda minini. Hanyuma rero abadukurikiye rwose ngenda mbagezaho updates uko ibintu bihagaze kugeza ubu ngubu, nuko M23 yamaze kugenda yinjira hehe? Tayari ubu tuvugana irimo kugenda isatira aka gace kitwa Kabare, igenda yerekeza muri Murambura, imanuka neza ibohora uyu mujyi wose wa Bukavu. Kugeza ubu ngubu rero aho imirwano ikomeje kugenda ibera ni muri utu duce utungutu mureba, za Hôpital General Mukongora. Ahangaha rwose muri utu duce dutandukanye M23 niho irimo kugenda rwose irwanira. Ngira ngo murayareba amashyamba, iri shyamba ryegeranye na Institut Kamore, murarireba aka gashyamba kari ahangaha murahareba. Hanyuma M23 target yabo ni kugenda abakomeza
bakomeza abanyura muri iyi nzira, ngira ngo iyi nzira murayireba ikomeza igenda yerekeza he Goma, abandi bagenda banyura muri aka gahanda nako kamanuka ahangaha bagenda berekeza hehe mu mujyi wa Goma. Ngira ngo murabeba ko hano rwose inzira ni iyi ngiyi igomba kunyurwa ukaza uhita ugira gute winjira muri uyu mujyi wa Bukavu, ugenda werekeza mu mujyi wa Bukavu. Inzira zitandukanye ziva Goma zigenda zerekeza Bukavu ni izi ngizi zituruka hano mu majyaruguru rwose y'umujyi wa Bukavu, ugenda uturuka za Kidumbi, abandi basirikare bagenda baturuka za Muhinga, abandi bagenda bamanukira za Arambo Buniyakiri, bagenda bakomereza za Mure, bagenda bakomereza ku Ihembe, bagenda bamanuka berekeza Karika, bagenda bakomeza berekeza Abihamamba, bamanuka n'ahangaha Kamusimbi, ubundi bakaza bakagira gute bagahita bagota hehe Bukavu. Abandi basirikare tageti yabo ni abangaba baciye muri iyi nzira ya Kidumbi bakamanuka hano Kabare, bagenda bagira gute bagenda bagota uyu mujyi wa Bukavu. Kugeza ubu ngubu tubabwira uyu mujyi wa Bukavu ugeze kuri 95 ubohozwa cyangwa se ufatwa n'ingabo za M23 intare za Sarambwe. Impamvu tubabwira ko ibintu bimeze gutya ni iyihe? Impamvu tubabwira ibingibi nuko utu duce twose duherereye hano, niba nahita mu majyaruguru ya Bukavu cyangwa se niba nahita mu majyepfo ya Bukavu bitewe naho uherereye, utu duce turi haruguru twose twa Mugenderwa, twambayo, twa Kavumu, twa Ruhihi, ahangaha rwose umutwe wa M23 wamaze kugenda ugira gute ugenda uwizera umutekano waho, ugenda uhashinga ibirindiro byawo rwose, ugenda umakinga sure ko nta kibazo n'iki na kimwe kisigaye hehe muri utu tuyira twa haruguru no muri utu duce twaha haruguru. Kugeza ubu ngubu rero rwose muri aya mashyamba M23 ikaba irimo kugenda ihajagajaga, ahandi ihashyira ibirindiro byayo, kugira ngo rwose munyemerere iri shyamba turizuminge neza ryose turizamure rwose, ngira ngo abadukurikiye murimo kugenda muribona. Iri shyamba rimeze gutya kugeza ubu ngubu M23 niho amaoperasiyo yamaze kugenda ihimurira. Muri iri shyamba abasinepa ba M23 rwose niho bamaze kugenda abashinga ibirindiro rwose, imiramburo n'imirongo y'urugamba abakomeza abagenda abayipanga bamanuka, abandi bagenda abamanukira muri ibi bice, izindi ngabo za M23 zigenda zisatira muri aka gashyamba kari hano, kugira ngo abadukurikiye rwose murimo mugenda amuhareba angaha naho bita muri Muhinga. M23 ikomeza igenda yimanukira muri Karongi, muri Kajeje, igenda imanuka igira gute ihita ikata cross iyerekeza muri uyu mujyi wa Bukavu. Ngibyo rero kugeza ubu ngubu uko ibintu byifashe. Hanyuma imirwano irimo kubera ahangaha muri uyu mujyi wa Bukavu rero ikaba rwose yo yamaze kugira gute igenda ihabura umugabo bise Kisekedi. Ubu tuvugana umugabo witwa Kisekedi afite ubwoba bukomeye cyane. Twagiye tubibabwira inshuro nyinshi ko rwose Kisekedi ubu yifashe mapfubyi nk'umwana w'imfubyi, amerewe nabi, ntago yorohewe. Uti ni kubera iyihe mpamvu rero? Reka ibya Kisekedi nabyo rwose tugende tubibagezaho uko byakabaye. Ngira ngo hari umuntu waduhaye igitekerezo ejo atubwira ati rwose mujye munatugezaho amakuru yuko byifashe kuri Kisekedi. Ugenda utubwira uti ese Kisekedi arimo kugenda abikoraho iki, ko M23 igenda yimujya insata burenge, arimo kubikoraho iki? Aricecekeye, ari aho ngaho aricaye gusa. Kugeza ubu ngubu rero Kisekedi amara kugenda abona yuko uyu mujyi wa Bukavu
urimo kugenda rwose usatirwa n'intare za Sarambwe. Ubu ngubu ibintu ntago bimworoheye, yabuze ayo acira nayo amira, arimo arapanga urugamba ngo rugende rurwane na M23. M23 ikahanyura igenda ivana ibintu mu nzira, M23 ikahanyura igenda ibakinagiza. Kugeza ubu ngubu rwose operasiyo Kisekedi arimo kugenda apanga zose zirimo kugenda zipfuba, zirimo kugenda zihura n'ibibazo, zimwe zikagwa muri ambushi y'intare za Sarambwe bikarangira zipfuye, izindi zikarwana na M23 bikarangira zibonye ko ubushobozi bwazo ari bukeya zikayabangira ingata. Kugeza ubu ngubu umuntu bita Kisekedi ari mu byago, ari mu bibazo bikomeye, ari mu bibazo bitamworoheye. Hari abakomeje kugenda bavuga ngo uyu mugabo akomeje kugenda abona iyi mbaraga umutwe wa M23 urimo kugenda ugaragaza, akomeje kugenda abona intwaro yagiye atakaza, akomeje kugenda abona abasirikare be bagiye bafatwa amatekwa hariya mu mujyi wa Goma, akomeje kubona ukuntu M23 ikomeje kumwotsa igitutu itamworoheye, kugeza nubwo rwose kugeza ubu M23 bamaze kugenda abagera mu mujyi wa Bukavu 95%. Umugabo bita Kisekedi we rwose akomeje kugenda asenga imana zahe n'izahehe, avuga ati rwose M23 mwambabariye uyu mujyi wa Bukavu ntimufate, mwambabariye rwose ko maze kugenda mbona yuko ibintu birimo kugenda abinkomerana. Uyu mugabo bita Kisekedi ni perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, wayoboye manda ya mbere akayirangiza. M23 igenda imubwira uti bwana Kisekedi waretse tukagirana ibiganiro, rwose Kisekedi agenda bitera ishoti, akongera akinjira muri manda ya kabiri. M23 bagenda bamubwira bati bwana Kisekedi waretse tukajya ku murongo w'ibiganiro. Kisekedi agenda abitera umugongo, agenda abitera ishoti, agenda avuga ati rwose nta biganiro nitegura kugirana na M23, dore ko avuga ko ari umutwe w'iterabwoba. Agenda avuga ati byaba ari umurongo utukura kugirana ibiganiro na M23. M23 nayo igenda yimubwira uti byihorere, uzakenera kugirana ibiganiro natwe bitagishoboka. Nyuma yuko uyu mugabo Kisekedi abaturage bakomeje kugenda bamugaragariza ko rwose batamwishimiye, ngira ngo ejo bundi mwarabibonye abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo birara kuri za ambasade z'ibihugu bitandukanye bakazitwika, izindi bakazisahura. Kandi iki gikorwa ni sakirirego kuba abaturage b'igihugu cyawe bajya kuri ikindi gihugu bakayigabaho ibitero cyangwa se bakayigabaho imyigaragambyo, biba bimeze nko kuba wagaba igitero ku kindi gihugu n'ubundi. Ibi rero ibihugu bitandukanye bikaba byarabifashe nk'aho ari igikorwa kibabaje kandi kigayitse cyane. Umugabo bita Kisekedi rwose bantu mudukurikiye, bantu musenga mu musengere kuko ntabwo yorohewe. Kisekedi kugeza ubu ngubu ari mu mazi abira rwose. Kisekedi mu musengere, bantu musenga, bantu mugira gute, bantu mureba kandi bantu mukunda Kisekedi mu musengere, kubera ko kugeza ubu rwose ari mu mazi abira, ntago yorohewe n'intare za Sarambwe. Twarababwiye ejo bundi ko rwose M23 cyangwa se intare za Sarambwe zamaze kugenda zifata Skoyi 25 ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kumara gufata rero Skoyi 25 ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyangwa se ingabo za FARDC, munyemerere nabyo tubigarukeho ukuntu ari ibintu birimo kugenda bishyira mu bibazo uyu mugabo bwana Kisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Twabibabwiye ko umutwe wa M23 kugeza ubu ngubu urimo kugenzura cyangwa se kwasira umutekano w'ikibuga cy'indege cya Bukavu, cyangwa se icyo bamwe bakunze kuvuga ngo ni ikibuga cy'indege cya Kavumu.
ibyo rero bivuze iki? Bivuze yuko M23 nimara neza kugenda ishyira ku murongo umutekano w'iki kibuga cya Kavumu cyangwa se cya Bukavu, bitewe n'uko wowe ubyita, nta kindi ni ukugenda abakoraborana n'ikibuga cy'indege cya Goma, indege zigenda ziguruka zigwa hehe? Ku kibuga cy'indege cya Kavumu, hanyuma ubundi ibintu bikagenda bikomera. Sasa urugamba rukagenda ruhana iki? Rugenda ruhana inkoyoyo. Twabibabwiye ko rwose ukimara kwizera ko ufite iki kibuga cy'indege hano cya Kavumu, dore ngiki nakibazaniye abadukurikiye rwose. Hari igihe muba muvuga ngo ntago ngera ku rugamba ngo mbereke imiramburo, ngo mbereke aho ibintu birimo kugenda bibera ubu tuvugana. Rwose uyu munsi noneho rwose nifashishije drone zanjye na satellite zacu hano ku Ibendera TV, ngira ngo ibintu murimo kugenda mubibona. Iki kibuga cy'indege kigwaho n'indege za helicopter, kigwaho n'indege za kajugujugu. Rwose ngira ngo ikibuga cy'indege cyo rwose ngiki abadukurikiye mugende mwongera no kugenda mukibona. Biteganyijwe ko rero indege za M23 z'intambara zigomba kugira gute? Zigomba kuza zikagwa kuri iki kibuga cy'indege. Zamara kugwa kuri iki kibuga cy'indege, birumvikana ubwo na Sukhoi 25 bamaze kugenda bafata mu minsi y'ejo bundi. Twarabibabwiye rwose ko M23 ikomeje kugenda ivumbura ibindi bitwaro ingabo za FARDC zagiye zisiga zikayabangira ingata. Harimo n'iyo ndege rero twababwiye Sukhoi 25, ni indege ikomeye ishobora kurasa ahantu harehare yibereye hamwe, ishobora kurasa amakompura ateye ubwoba. M23 rero ikaba yaramaze kuyicakira. Gahunda rero ihari ni iyihe? Gahunda ihari nuko M23 igenda ikora ama operation mu bice biri hano inyuma y'iki kibuga cy'indege, igenda ireba ko nta muwazarendo, nta mu FDLR, nta mu FARDC wagiye yitsimba hano kugira ngo abe yateza ibibazo. Ibi ngibi rero byamara gukorwa, M23 imaze gukora ama operation cyangwa se imikwabo, iki kibuga cy'indege imaze kwizera umutekano wacyo neza, igahita igira gute? Igurutsa indege za kajugujugu za Sukhoi byose ziza zigira gute? Zigwa kuri iki kibuga cy'indege kiri hano murimo kureba muri ibi bice bya Kavumu. Indege zigwa hano rero, noneho sasa ibintu biba umuriro rwambikana. Umujyi wa Goma ujya kuri controle, umujyi wa Goma ugenda buhana ibitekerezo cyangwa se ugenda ukoraborana n'iki kibuga cy'indege cya Kavumu. Indege ziri hariya ku kibuga cy'indege cya Goma zigenda zikoraborana n'iziri hano kuri iki kibuga cy'indege cya Kavumu. Hanyuma rwose ubundi ibintu bigakomeza bigenda byorohera uyu mutwe wa M23. Reka rero dutere n'akajisho ku byaba bisigaye mu gihe M23 yaba yamaze kubohora uyu mujyi wa Bukavu. Uti ibintu byaba noneho byifashe gute? Reka mbanze mbereke kuri satellite cyangwa se kuri mapu uko ubundi ibintu byifashe. Ngira ngo badukurikiye ngiye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo murayireba. Uburundi ngubu hano nabwo murabureba aho buherereye, aho buhanira imbibi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo abadukurikiye muherereye mu Rwanda, ngira ngo mbabwire ko umujyi wa Bukavu uri hafi ahangaha muri aka gace akangaka. Ubwo uherereye hehe? Mu majyepfo y'iki? Ni mu majyepfo ugereranyije n'abantu baba bari hehe mu Rwanda. Ubwo waba uri mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kubera ko u Rwanda nguru hano, u Rwanda nguru rurimo hano rwose muri aka kaziga niho u Rwanda ruri. Uburundi ngubu, hanyuma haruguru ahangaha murahareba igihugu cy'Ubugande, ahangaha murahareba Sudani y'Epfo, ahangaha hari Central Africa,
hanyuma ahangaha ngira ngo murahareba za Equatorial Guinea, ahangaha ni Equatorial Guinea, hanyuma kandi muranareba za Gabo hano hafi, hanyuma ahangaha hari Republic of Congo, no kuvuga Repubulika iharanira Repubulika ya Congo, apana Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Hanyuma rero wamara kuva ahangaha rwose, ikindi gihugu gihana imbibi na Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ni Angola, ngiyi murayireba, hanyuma na Tanzania ngiyi nayo murayireba, hanyuma aha ni Zambia, hanyuma ahubwo Tanzania ngiyi murayireba hano. Wamara kuva ahangaha rwose ukaza hano Burundi n'u Rwanda hano, ngiyi rero Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Icyo ngambiriye kubereka ni iki rero, Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ngiyi hano hagati murayireba, umujyi wa Kinshasa nguyu hano murawureba. Noneho rero urabona umujyi wa Bukavu wo uherereye he, nguyu nawo murawureba. Ngira ngo abadukurikiye rwose muragenda mubireba. Ibi rero bivuze iki? Bivuze ko M23 gahunda yabo yo kwerekeza hehe muri uyu mujyi wa Kinshasa, gahunda nehe ni ukunyura ahangaha muri Kindu, bagakomereza ahangaha hitwa Irebo, ngira ngo naho murahareba, hanyuma bakaza ahangaha hitwa Samendwa, hanyuma ubundi bagahita bambuka bigirira gute, bigirira ahangaha Kinshasa. Ku mirongo y'urugamba iyi ni inzira imwe ishobora kugenda ifasha iki, ifasha M23 kugira ngo ibe yagira gute, yakomeza urugendo n'urugamba rwayo mu mirambararo n'imiramburo yerekeza Kinshasa. Iyi Kinshasa niho haherereye iki, umurwa mukuru wa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Kuva ahangaha Kinshasa ugera ahangaha rwose Bukavu, dore ngiyi murayireba aho iri. Iyindi nzira M23 ishobora guhitamo kunyura ni inzira inyura ahangaha mu majyepfo, igenda yerekeza hehe muri za Kasongo, igenda ikomeza muri aka kayira yerekeza Chofa, igenda imanuka yerekeza ahangaha muri Dimberenge, igenda ikomeza na Rusambo, abandi banyura hehe Chimbumbura, Chibumbura, abandi bakomeza Hazademba, abandi Rubero ni Rubero ni Ruwebo, hanyuma bose bagenda bikubita hehe muri za Kikwiti, bagenda abamanuka bagera gute berekeza ahangaha Kinshasa. Bamwe bamanuka ahangaha muri Kikwiti, muri Cungu, baza bagera za Mbanza Ngungu, bagenda bahagota hose, abandi nabo bagenda banyura ruguru muri Bowende na Mbandaka, bose bagera gute bamanuka berekeza muri Kinshasa. Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ikaba icyo gihe yabire mu biganza byose by'umutwe wa M23. Ngiyo rero imiramburo y'urugamba, ngizo inzira zose M23 ishobora kugenda inyuramo. Kugeza ubu rwose M23 iri hehe neza ahangaha muri ibi bice bisatira uyu mujyi wa Bukavu, nta gitunguranye cyangwa se nta gihindutse. Mu kanya rwose tushobora kuza turangiza no kubabwira aya makuru, tubabwira ko byamaze kuba ihame ko umujyi wa Bukavu M23 wamaze kugenda ubuhoza, kubera ko rwose kugeza ubu ngubu uyu mujyi wa Bukavu rwose M23 irimo kusatira 95% hafi kuwinjiramo. Utu duce rero tw'amajyaruguru ya Bukavu twose twamaze kugenda M23 igenda yapanga ama operasiyo atandukanye kandi akomeye. Nshuti bakunzi bacu umudukurikiye, noneho munyemerere noneho tuze twerekeza hehe ku miramburo n'imirambararo rwose M23 ikomeje kugenda igira gute, igenda ipanga
akaba rwose ari ibintu bikomeje kugenda bigwamo abasirikare batandukanye b'ingabo za Tanzania, ingabo zitigeze zoroherwa n'uru rugamba kugeza ubu ngubu. Munyemerere rwose mfate akaruhuko gatoya, abaduhaye ibitekerezo mwese rwose turimo kugenda tubibona. Nizere ko ubwo ngubwo mukomeje no kugenda mukora subscribe ku Ibendera TV, nizere ko ubwo mukomeje kugenda amutwandikira, birumvikana bifuza kwinjira muri groupe yacu ya WhatsApp, mukomeze rwose mugenda mutwandikira munyuze kuri iyo nimero, mutwandikire kuri WhatsApp. Hanyuma kandi mukomeze mugenda mukora na like ku Ibendera TV, mukomeze munagenda amukora na subscribe ku Ibendera TV. Hanyuma rwose munyemerere mfate akaruhuko gato yansome kutuzi, ubundi nze enkomeza mbagezaho uko ibintu byifashe. Ndababwira ko kugeza ubu ngubu igihugu cya Tanzania cyangwa se ingabo za Tanzania ntago zigeze zigirira amahirwe muri uru rugamba rwose rurimo kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Izi ngabo zikaba zikomeje kugenda ziburira ubuzima hano mu mirwano iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza ubu ngubu tuvugana rwose hakaba hari n'izindi ngabo za Tanzania zamaze kugenda azongera gupfira hehe, gupfira muri iyi mirwano ikomeje kugenda ibera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umudamu cyangwa se umumama witwa Samia Suluhu, rwose mama Samia Suluhu ntago ibintu bikomeje kukorohera rwose. Uyu umumama uyobora Tanzania akomeje kugenda ahura n'ibibazo bikomeye. Ngira ngo rero ingabo za Tanzania zikomeje kugenda zigirira ibibazo bikomeye cyane hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngizi ngira ngo murazibona nazo rwose, munyemerere gatoya nze tugenda dusasanura impamvu izi ngabo zikomeje kugenda zirira amarira akomeye cyane muri iyi mirwano irimo kugenda ibera hehe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka mfate akaruhuko gatoya nsome no kutuzi, ubundi nze nabyo mbibavire imuzi n'imuzingo, dore ko abandi basirikare ba Tanzania bongeye kugenda bitaba Imana mu mirwano iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Inshuti bakunzi bacu mudukurikiye hano ku Ibendera TV, rwose ngenda ambashimira abakomeje kugenda muduha ibitekerezo byanyu, abakomeje kugenda mukora like, rwose ndimo kugenda mbabona, abakomeje kugenda mukora subscribe ku Ibendera TV ndimo kugenda mbabona. Mwese rero mukomeze mugenda rwose mwigaragaza, ubundi amakuru yo hano ku Ibendera TV mumara kunyereka ko muri kumwe natwe, ubundi nanjye rwose ibintu mbibavira imuzi indi muzingo. Rwose kugeza ubu ngubu tuvugana ingabo za Tanzania ziri mu marira n'agahinda gakomeye nyuma y'uko bongeye gutakariza abasirikare babo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Igisirikare cya Tanzania cyamaze gutangaza ko hari abandi basirikare babiri, nyuma y'uko abasirikare babo babiri hari abandi basirikare bane. Abasirikare babiri bamaze kwitaba Imana, abandi basirikare bane barakomereka mu ntambara iheruka guhuza umutwe wa M23 n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bakomeje kugenda bifatanyamo, no kuvuga izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakomeje kugenda abifatanya na FDLR na Wazalendo n'ingabo z'abacanshuro ndetse n'iza SADC mu kurwanya umutwe wa M23. Igisirikare cya Tanzania mu gitondo cy'uyu munsi kikaba cyatangaje ko rwose kiri mu gahinda ako gutakaza abandi basirikare babiri b'iki gisirikare, abandi bagera kuri bane bose bakaba bamaze gukomereka. Itangazo igisirikare cya Tanzania kimaze gushyira ahagaragara rigira riti: nyuma y'ibitero byinshi byagiye bibera ahantu hatandukanye ndetse no mu mujyi wa Goma no mu tundi duce dutandukanye,
duhana imbibi n'uyu mujyi wa Goma. M23 yakomeje kugenda rwose iturasaho kugeza ubu ngubu rero abasirikare bacu bakaba bakomeje kugenda bapfa umusubirizo. Tanzania ikaba yatangaje ko abandi basirikare bayo babiri bamaze kugenda bitaba Imana, abandi 4 bagakomereka. Kugeza ubu ngubu rero bikaba ari ibintu bikomeje kugenda bibabaza cyangwa se bigira gute bizana akababaro yaba mu gisirikare cya Tanzania ndetse no kuri uyu mudamu rwose Mama Samia Suluhu wo mu gihugu cya Tanzania, uyobora iki gihugu cya Tanzania dukunda cyane rwose, akaba akomeje kugenda ahura n'ibibazo bikomeye cyane. Abasirikare be barimo kugenda abapfa umusubirizo, abagenda bagwa mu mirwano hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubuyobozi bw'igisirikare cya Tanzania kandi buvuga ko bumaze igihe bukora ubutumwa bwo kugarura amahoro mu bihugu bitandukanye binyuze mu muryango w'abibumbye cyangwa mu muryango w'ubukungu bw'ibihugu byo muri Afurika y'Amajyepfo SADC, ariko bakaba barimo gutangaza ko kugeza ubu ngubu intambara iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariho hantu bamaze kugenda abatakariza abasirikare benshi kugeza ubu ngubu. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bituma iki gisirikare cya Tanzania gikomeza kugenda kiba hehe mu cyunamo no mu kiriyo cyuko rwose kugeza ubu ngubu ibintu bikomeje kugenda bitaborohera mu basirikare babo, mu gihe bakomeje kugenda ababa hehe bagenda baburira ubuzima mu mirwano ikomeje kugenda ibera hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza ubu ngubu rero ibintu bikomeje kugenda bitaba byiza. Abantu batandukanye hirya no hino ikintu babona cyangwa se inama bagira Mama Samia Suluhu Hassan, perezida w'igihugu cya Tanzania, umubyeyi akaba ano mu mama dukunda cyane, inama abantu bakomeje kugenda bamugira ni yihe? Niyo kuvana ingabo ze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abantu bakomeza bagenda bavuga bati rwose igisirikare cya Tanzania gikomeje kugenda gihura n'ibibazo n'ibikwazo, kigenda kigwa muri ambushi hariya ya M23 mu bice bitandukanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bakahasiga ubuzima umunsi ku munsi. Rwose inama twagira Mama Samia Suluhu ni ukuvana izi ngabo ze muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikindi kandi twababwira nuko kugeza ubu ngubu abasirikare ba Afurika y'Epfo nabo bakomeje kugenda abahura n'ibibazo, bagenda nabo bapfa umusubirizo, bagenda bagwa hariya mu ntambara iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza ubu ngubu tuvugana, ingabo za Afurika y'Epfo zimaze kugwa mu mirwano hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo baragera ku basirikare 14. Aba basirikare 14 rero nabo bamaze kugenda bagwa mu mirwano iri kubera hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bakomeje kugenda abazana ibibazo ku baturage bo muri Afurika y'Epfo, aho abaturage bo muri Afurika y'Epfo bakomeje kugenda binubira uburyo ingabo za Afurika y'Epfo zerekejwe mu mirwano hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nyamara ngo nta bikoresho bihagije, nta myitozo ihagije, batarahawe amafunzo ahagije, bakaba rero ngo bakomeje kugenda bapfa umunsi ku munsi. Abandi basirikare bakomeje kugenda abatoroherwa nabo baburira ubuzima mu ntambara iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abasirikare bo muri Malawi. Abasirikare bo muri Malawi nabo bari mu ntambara hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu butumwa bwa SADC, nabo rwose bakomeje kugenda bahura n'ibibazo. Kugeza ubu ngubu amakuru tumaze kubona akaba ari uko
abasirikare 3 bo muri Malawi nabo bamaze kugenda bitaba Imana mu mirwano irimo kugenda ihuza izi ngabo n'umutwe wa M23. Kugeza ubu ngubu abasirikare b'u Burundi twarabibabwiye nabo bakomeje kugenda bagira gute bapfa umusubirizo umunsi ku munsi, bagenda abagira gute bagenda baburira ubuzima mu mirwano iri kubera hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Shuti bakunzi bacu twarabibabwiye ko abacanshuro bari barangajwe ni gisirikare cyangwa se n'ubuyobozi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo baze gutera ingabo mu bitugu FARDC, ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bose mwarababonye bambuka mu Rwanda, umutwe wa M23 wagiye ubata muri ambushi bikarangira ubagoteye hagati, bose birangira bamanitse amaboko. Mwarababonye bambuka rwose bagenda abamanika amaboko bavuga bati rwose turayamanitse, bagenda bagira gute bo basaba inzira, bagenda basaba M23 ko yabafasha bakabona inzira bakitahira bagasubira mu gihugu cyabo bakomokamo cya Romania. Ibintu rero bikaba bikomeje kugenda biba bibi cyane, abasirikare b'ibihugu bitandukanye bagenda abavuga bati rwose twebwe dukomeje kugenda atugirira ibibazo bitandukanye hariya mu mirwano iri kubera he muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma rero nshuti bakunzi bacu twihuse mu nyemerere mbabwire yuko kugeza ubu ngubu abantu baguye mu mirwano ingabo za FARDC na FDLR barashemo ibisasu i Rubavu mu Rwanda, abamaze kwitaba Imana kugeza ubu baragera kuri 15, naho ibyangiritswe byo kugeza ubu bikaba bifite agaciro ka miliyoni 150 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibi rero akaba ari bimaze gutangazwa na leta y'u Rwanda, aho abantu 15 bose bagiye batakariza ubuzima, aho ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC zagiye zirasa ibisasu hariya mu mujyi wa Rubavu tariki 26 na 27 Mutarama muri uyu mwaka w'2025. Akaba rero rwose hano ku Ibendera TV twihanganishije aba bantu babuze ababo. Hanyuma abakomeretse n'abantu kugeza ubu 162 bakomeretse, naho abantu 117 bakaba baravuwe bagakira. Hanyuma kugeza ubu ngubu abandi 45 bakaba bakomeje kuba bakirimo kuvurwa, barimo 6 barembye cyane. Akaba rero ari ibintu bibabaje cyane. Muri ibi bisasu byarashwe mu karere ka Rubavu kandi aya masasu yangije inzu zirenga 200, izigera ku 151 zikaba zifite agaciro karenga miliyoni 130 z'amafaranga y'u Rwanda. Miliyoni 130 z'amafaranga y'u Rwanda ni amafaranga menshi mw'abantu mwe mudukurikiranye hano ku Ibendera TV. Muri izo nzu zimaze kubarurwa kandi izigera ku 10 zarangiritse cyane, mu gihe izindi inzu zigera ku 183 zangiritse ibisenge, naho 38 izo zikaba zarangiritse amadirishya n'inzugi gusa. Akaba ari ibintu rero bikomeye cyane. Hanyuma kandi abakoreraga mu miryango mpuzamahanga bakaba bakomeje kugenda nabo, no kuvuga abakorera mu miryango mpuzamahanga bakaba bakomeje kugenda bamagana rwose ibi bikorwa by'intambara bigenda bigwamo abasivile. Abantu 15 rwose bamaze kugenda bitaba Imana, ni ibintu bibabaje kandi ibiteye agahinda. Hanyuma rero nshuti bakunzi bacu mudukurikiye hano ku Ibendera TV, rwose munyemerere ngende ncisha n'amaso mu bitekerezo byanyu
hanyuma ubwo birumvikana ngenda ndeba na updates uko ku rugamba ibintu biba byifashe. Hanyuma rero rwose Hitiyaremye Jean Bosco ugira uti kaze turagushimiye cyane. Inshuti Theoneste ugira uti mutwereke amashusho rwose usibye n'amashusho ahubwo twagiye tuberekezayo mukabyibonera uko ibintu byimereye. Ugira uti amashusho yabo barwanyi bafatwa amatekwa. Hanyuma rero rwose twagiye tunabereka ndetse n'ingabo za Tanzania uko zikomeje kugenda zihurira n'akaga gakomeye hariya mu mirwano irimo kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma Wenceslas Twizerimana ugira uti turahari rwose. Zabayo Diane, ariko uyu muntu rwose ukunda kudukurikira cyane rwose, babwire ko umuntu udukurikira cyane rwose hari igihe kijya kigera tugashyiraho igihembo cy'umuntu udukurikira, umuntu utanga komenti ku nkuru zose dukora. Kuvuga niba ku munsi dukora inkuru 3 rwose umuntu udashobora kugenda bura tujya tunyuzamo tugashyira igihembo hasi rwose tukagishyira ku murambiko mukaza mukakifatira. Hanyuma rero rwose Diamu rwose nawe ndakubona ukunda kudukurikira. Ama Wenceslas ugira uti turahari turabashimira cyane. Haba inshuti Theoneste ugira uti turabakurikiye 5 kuri 5. Tubari inyuma M23. Ugira uti rwose M23 tuyiri inyuma natwe turagushimira igitekerezo cyawe. Hanyuma Ndagijimana Emmanuel ugira uti ibintu hatagize igihinduka bizatera intambara yo mu karere. Igitekerezo cyawe. Hanyuma rwose tubizeze ko turimo kugenda tubategurira inkuru ijyanye n'ubusesenguzi ku bintu intambara irimo kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishobora kwangiza, ndetse tugenda tunabakorera ubusesenguzi tureba niba koko intambara ibera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishobora kugira ingaruka kuri Afurika yose n'ibindi bihugu muri rusange. Mwarabibonye ko intambara yo muri Ukraine n'Uburusiya yabaye ikagenda igira ingaruka ku bukungu bw'ibindi bihugu, bigenda bigira ingaruka kuri za peteroli, bigenda bigira ingaruka ku bintu byinshi, ku buhahirane. Hanyuma rero turi hafi kubagezaho ubusesenguzi burebana n'uko intambara yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishobora kuba yagira ingaruka ku bihugu byo muri aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba cyangwa se no kuri Afurika yose muri rusange. Hanyuma Jire Twagiramungu ugira uti bahita imbayu za Gatana, Ifomikari, Igasheke, Baherenze, ni bya bihugu ni bya bice twagendaga tubereka rwose ugenda utubwira uko babyita, nawe tugushimira cyane. Hanyuma Ndayisaba Ernest ugira uti ushobora kuba rwose igitekerezo cyawe cyayobye. Hano ni ku Ibendera TV. Hanyuma hari uwitwa Nshimimana Jean Elise, igitekerezo cyawe wamaze kugisiba. Ugira uti turahari rwose, nawe tugushimira cyane. Mukantambara ugira uti muraho, ndumva M23 iri mu kazi kandi ntihazagira udusuzugura M23 aho turi turanezerewe. Urakoze cyane ku gitekerezo cyawe nawe Mukantambara. Hanyuma Rewo Membre ugira uti ikuzwe ko numva M23 izafata na Kinshasa. Hanyuma rero rwose M23 yo nta mikino ifite kugeza ubu ngubu. Urugamba n'urugamba, imirabyo ni mirabyo, imbunda ni imbunda. Kugeza ubu M23 irakataje cyane. Hanyuma rero nshuti bakunzi bacu mudukurikiye, 5:12 zimaze kwituramo. Ni kuri uyu wa mbere tariki 3 Gashyantare muri mwaka w'2025 tugenda tubashimira. Irafasha Gilbert ugira uti Kongo nikemure ikibazo cyayo ireke u Rwanda.
ibitekerezo rero mugenda amuduha. Hanyuma rero nshuti bakunzi bacu, reka mfate akaruhuko ndebe ko ku mirambararo n'imirambuko y'urugamba, ndebe uko kugeza ubu ngubu ibintu byifashe, hanyuma ubundi nizere ko mukomeje kugenda amugubwa neza, ari nako ngenda rwose mu kanya nza tugana ku musozo. Nshuti bakunzi bacu mudukurikiye, bakunzi bacu mudukurikiye rwose, mbabwira ko kugeza ubu ngubu imirwano ikomeje kugenda ibera muri iyi misozi ikikije umujyi wa Bukavu, nta gihindutse rwose. Mu masaha makeya M23 ikaba yageze tayari muri uyu mujyi wa Bukavu. Ngibyo rero ibiri updates cyangwa se aho kugeza ubu ngubu amakuru ageze ubu ngubu tuvugana. Babwira ko rwose M23 yo yamaze kumanukana baba sniper bayo, babandi barashe Chirimwami, baba sniper bagiye bakora ibintu bikomeye hariya ikibuga cya Goma kikabohozwa. Aba basirikare bose bamaze kugenda bamanurwa, ni na buri wese w'umusniper, nta n'uyu n'umwe rwose wabaye asigara. Intwaro kabuhariwe cyangwa se kabutindi zose zamaze kugenda zimanurwa. Mukanya nababwiraga ko rwose hatagize igihinduka, ikibuga cy'indege cya Kavumu nacyo gishobora gutangira kugwaho indege. M23 yo ubu yakamejeje, mwabantu mwe mudukurikiye, M23 yacanye umuriro, amasasu arimo gucicikana. M23 irimo irakora ibintu bidasanzwe kugeza ubu ngubu. Hari umuntu umaze kuduha igitekerezo witwa Iradukunda Emmanuel, ugira uti M23 ndumva ikomeye kabisa. Mwizerwa, urakoze cyane ku gitekerezo cyawe. Hanyuma rero mwese nshuti bakunzi bacu, kugeza ubu ngubu nuko nguko operasiyo zifashe, operasiyo nuko nguko imiramburo imeze. Mu kanya gato rwose tugaruka tubabwira ko umujyi wa Bukavu wamaze kuba atombe. Ngibyo rero nguko uko ibintu byifashe. Nshuti bakunzi bacu mudukurikiye ku Ibendera TV, ngende mbashimira cyane mu bice muherereyemo, mbibutsa gukora subscribe ku Ibendera TV. Hanyuma kandi mbibutsa no kugenda muduha ibitekerezo binyuranye aho muba muherereye, mugenda muduha komenti yaba mu biganiro tuba turimo live ndetse no mu biganiro bitandukanye. Hanyuma kandi ubwo nizere ko isango ari isaha tugenda tunahurira no muri groupe ya WhatsApp yacu, dukomeza gusangira amakuru atandukanye kandi abagenda avugwa hirya no hino, ariko by'umwihariko mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Reka rero mbashimire, tuganye ku musozo gutyo, mwirirweho mugire amahoro n'amahirwe. Ariko hari uwitwa ngo ni izina ritangaje, iri zina ryitwa ngo iki, uko u Rwanda ari rwiza, ugira uti yerega burya umunyakuri igihe cyose aratsinda. Ni igitekerezo cyawe maze kuduha nawe, tubashimira mwese abafashe umwanya wanyu mukaduha ibitekerezo bitandukanye ku Ibendera TV. Turabashimira cyane kandi byimazeyo. Hanyuma ubwo izindi gahunda tuzikomereze mu rubuga cyangwa se muri groupe ya WhatsApp ya Ibendera TV. Ndabashimiye cyane rero, mwirirwe mugire amahoro n'amahirwe. Ariko ntarava kuri mikoro hari twa Mugabo Aloyizi, nawe igitekerezo cyawe twakibonye, ugenda utubwira uti harabura kilometero zingahe ngo bagere ku kibuga cya Kavumu. Ubwo rero twagiye tubibereka rwose, ikibuga cya Kavumu cyo cyaraye cyagoswe, ubu ngubu tayari ikibuga cya Kavumu cyo rwose cyamaze kugenda kigotwa na M23 ndetse hari gukora icyo twakwita ko ari muri operasiyo
zo kugira gute kugira ngo bagende neza abasukura cyangwa se batunganya ibibazo muri iki kibuga kugira ngo hizerwe umutekano wacyo 100%, ubundi batangire no kujya bagenda bahagira gute bahagurutsa indege za M23 zigenda ziguruka zigwa kuri iki kibuga cy'indege cya Kavumu. Nshuti bakunzi bacu rero, niba ari ubwa mbere cyangwa se niba ari bwo kigera ku Ibendera TV, ubwo twizere ko rwose uraza gukomereza hehe, gukomereza muri iyi nkuru ugenda udukurikira, hanyuma ugenda ureba uko byifashe, hanyuma kandi abandi dukomereze muri groupe ya WhatsApp. Makuru yo tuba tugenda tuyahanahana umunota ku munota, hanyuma ubwo mwirirwaho mugire amahoro n'amahirwe mukomeza amukurikira ibiganiro bya Ibendera TV.